Wandikiraga abana wigize papa wabo wapfuye, uvuga ngo uri mu ijuru. 보냈던 여러 편지들 Iyi ni sample ya rumwe mu rwandiko rwandikwaga n'uyu musore uri gushinjwa hariya. Ntabwo mu rubanza ubundi uba ukitwa izina ryawe, bakwita defendant, ushinjwa. 죄질을 따지기 전에 먼저 그 Tugiye kugaragaza amalettere yose uriya musore yanditse mahimbano. Gusa nubwo yandikaga amalettere mahimbano, nta rulettere nimwe yigeze yandika ku bw'inyungu ze, oya. Yandikaga ilettere zihumuriza abantu. Yabona nk'umuntu yihebye, ari umwana muto, akamwandikira ilettere imubwira ati: "Ni papa ukwandikiye, ndi mu ijuru, meze neza, mwana wanjye, wikwiheba, nzagaruka rwose nugira imyaka tarani." Amalettere nk'ayo bigatuma umwana yishima, akiga, akamera neza. Niyo malettere yandikiraga abantu. Ariko nyine iyo byageze hano mu rubanza, icyo gihe uba warabeshya. Aribyo Korowani ivuga ati: "Kubeshya mu bintu bikomeye n'ibyoroshye wikinira urabihanirwa." 몇 통이나 보낼 건데? Yanditse ilettere zingahe? 98 zose abeshya. 그러니까 부모 이름 나이 Izo nizo lettere Paragon uri hano yanditse. 나에 Paragon ni akazina k'icyubahiro baguha ikuzimu bitewe n'ibikorwa wapfanye byiza. 98. Ukinga yanditse ilettere 98. Bano ni abavoka be bamuburanira ikuzimu. 써서 아예 100. Byibura si iyo yandika izindi ebyiri akuzuza 100. Iki kigoryi, iyo wandika izindi ebyiri yarababaye. Ni umwavoka. Dore ikigirwamana kiri mu urubanza, kiri kuri bombo y'agati, kimeze nka pupete. 대답하세요, 피고. 당신 Subiza aho ushinjwa. Ukuburanira arakubajije ngo uri umusazi. Yararebye. 가슴이 아파서 그랬습니다. Umutima wanjye icyo gihe warandyaga. Niko yatangiye kuburana avuga. 너무나 어린 아이들이라 Bari abana bato cyane. Iyo bagenzi be bakoranaga mu kazi, yabonaga basize imfubyi, basize utwana duto. Utwo twana twabaga ari duto, akabona twihebye, agahitamo kutwandikira amalettere. Nicyo kintu cyonyine nabonaga nakorera abo bana bihebye, nicyo cyonyine nari kubafasha. Bwana buto, yabonaga akana gasigaye mu gahinda kabuze se, agahita agenda agahimba ilettere akakandikira kugira byibura mwana. Nicyo yakoze. Bamweretse video y'ibyo yakoze ku isi. Akana ka mbere yabeshye dore nako kari akana wakandikiye ukabwira kuri se.